amacumu y'amacinya hamwe na korera ndetse na irari ry'ubutegetsi kuva mu kwakira 90 gahugu kanjye gahugu keza ucura imiboro gucura umwijima Rwanda uhinduka sibaniro ry'ibisazi muri burende haguye benshi no ku mirenge hirya no hino n'akahe gasozi n'iyihe mpinga hatumvikaniye urwamo rw'imbunda zuba ry'amahoro zarasa ryahari ntambara umuryango uticiye uragapfa uragapfusha urakavugwa ishyanga uragatsindwa narinuye Kigali nziza nahunze Kigali y'umuriro ingenda ibokoboko nanarora inyuma ntaburuhukiro nigeze mbona muri burende n'akarubanda y'amaswa muntu narayizinutswe kwica kwiba kugambanirana nyamara nzanye umuganda wo gusana amahoro naraye ndose narose kandi nkabyizuze narose igihugu cy'ubwivugurure narose u Rwanda rw'ubworoherane zuba ry'amahoro watumurikiye Rwanda rwiza Rwanda ntukarire nguhogore Rwanda rwiza rw'akanyarwanda
Mana ube hafi, Mana ube hafi maze utabara isi yawe, dore warayiduhaye nayo rubanda rurawe, twe dushaka kubana nayo rubanda ikabyanga, twe dushaka urukundo nayo rubanda ikabyanga, iyo rubanda ni twebwe. Tabara abatuye isi Mana, oya ntibakakubeshye, birabananiye Mana. Na buryo bareba bicaye baseka, iyo bicaye baseka iryinyo riguma ku rindi, babeshyana cyane ukagira ngo baranezerewe, urabimenye Mana. Na buryo bareba bakundana cyane, yaba baba gusenga. Na buryo bareba bakereye ibirori, ntibajya kubishima ahubwo bajya kubisenya, bagaragaza ubwibone bakanegura abandi, ngo dore ibyo bikweto, dore imisatsi yako, ngo dore na kiriya kirarasa amakota, urahamenye Mana. Na buryo bareba bagiye mitingi, arazinduka cyane, yavuga rero, yavuga ukuri kuzima bose bakamukwena, yavuga ibyabamara ngo amagi y'urufaya, ingoma zikarangira ngo yegwaho, nyuma wamenya ibyabo Mana, amarira agatemba. Na buryo bareba bagiye gusenga, ibyo urabindusha Mana, arazinduka cyane, barambara cyane maze bakambika ababo, bakinjira mu ngoro bagira ngo tubarebe, aho tukwiyereka Mana. Ibyo urabindusha cyane, ibyo urabindusha Mana, kuko basenga batitira, bagakoma ku gatuza, bagakoma umutwe hasi, ururimi rukikaraguza umuntu hariya, ariko Mana tubabarire ibyaha, nawe unyumvire Mana. Data wa twese wowe ugiriye impuhwe cyane, utubabarire ibyaha natwe tubabarire abandi, kuko tubagenzereza natwe wari kubigenza, kandi nawe urabazi. Cyo bakaba bagitsinzwe, ibyo urabindusha byose, ibyo urabindusha Mana, kuko bagusaba guhirwa, ukabakiza ibyago kandi ukabicira abandi, ukabaha ubutunzi kandi ukabaha n'abakunzi. Ibasaba kuba abantu, ibasaba kuba abantu, aba bagihugu, ibasaba ubushishozi ngo barore kure y'ibyo, ibasaba kubabarira, bisabira kubabarirwa, ariko Mana. arakoze cyane byumva uhore muri iyo ndirimbo ya nziza cyane Mana ube hafi. Twagize ingorane za tekinike bityo rero dutangiye dutinze gatoya ku gihe twari twateganyije. Ino radiyo mwumva ni radiyo ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Muri aka kanya dufite saa
9:33 isaha ya Washington DC, isaha y'amanywa, tukagira 3:30 isaha y'i Paris, Buruseli n'ahandi Burayi bwo hagati, tukagira na saa 4 z'ijoro zirenze 33 isaha z'i Kigali. Kuri uno wa mbere tariki ya 26 Werurwe umwaka w'2018 tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye ino nyito jenoside yakorewe abahutu, Judy Rever na Philip Regency bunze mu rya Rwanda Truth Commission. Inyito ndende ya kino kiganiro nk'abari bashe kwisoma ku rubuga rwacu, twagize tuti umunyamakuru Judy Rever na mwarimu Philip Regency bunze mu rya Rwanda Truth Commission mu kwemeza ko FPRDMI yakoreye jenoside abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngambe, mukaba muri kumwe kandi na Jonathan Musonera, umunyabanga mukuru wungirije w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ariko akaba perezida wa komite nkuru, komite executive ya Rwanda Truth Commission, komisiyo ukuri Rwanda. Jonathan, rero niba uriho unyumva nk'uko nanjye nkuruzi muri studio, nagira ngo ufate ijambo usuza rero batwumva, bityo dutangire kino kiganiro. Ndakumva neza muvandimwe Joseph, uranyumva nawe? Ndakumva neza Jonathan, uraho? Uraho neza Joseph. Nagira ngo rero usuhuze abatumva, tutari tunaherukanye, noneho dutangire ikiganiro tutinze gatoya kuko icyatangiye mbere ku mpamvu za tekinike ntarabasha kumviza arizo. Urakoze cyane bwana Joseph, nagira ngo nsuhuze abadukurikiye, mbasuhuze kandi mbashimira kutwihanganira nyine nk'uko bisanzwe, kandi mbasabe kugira ngo bihangane muri ibi bihe bikomeye bishyira ukwezi kwa kane kwavuyemo amarorerwa ya jenoside yibasiye abatutsi, na nyuma hagakurikiraho jenoside yakorewe abahutu ikozwe n'igisirikare cya FPR nk'uko twabyemeje kandi tubizi nk'abantu babibonye. Iki gihe rero abanyarwanda bafite akababaro kenshi, kuko kenshi muri aya mezi ariho bibuka ababo bagiye barimbuka mu buryo bunyuranye. Nkaba rero ngira ngo mbihanganishe kandi baze dufatanye, kuko icyatumye dushinga Rwanda Truth Commission ni ukugira ngo uko kuri kose kutabashije kugaragara kubashe kujya habona, koko niba dushaka u Rwanda rw'ubwiyunge, rw'ubworoherane, bw'amahoro, bwo kwishyira mu mwanya wundi. Nkaba rero mbasuhuje kandi mbararika ngo muze tuganire muri iki kiganiro kiremereye, kandi murusheho kumva neza ukuri ku byo tumaze igihe tuvuga, dore ko noneho n'abazungu babizi ariko banga kubivuga batangiye kubyemera no kubivuga, nk'uko bwana Joseph yari amaze kuvuga, uriya mudamu Judy Rever wasohoye igitabo cye muri no minsi ishize, ndetse Professor Philip Regency akaryungamo avuga ati nari mbizi nshidikanya, ariko noneho ndemeza nanjye ko koko jenoside yakorewe abahutu ikozwe na FPR. Mwihangane rero kandi muze dufatanye, kuko Imana ntirenganya, ukuri kandi kuratsinda. Amahoro y'imigisha y'Imana bibafashe muri iki kiganiro. Murakoze. Urakoze cyane Jonathan. Nibutse ko mu itangazo New RNC ihuriro rishya, mu itangazo iryo huriro ryakoze tariki ya 14 z'ukwa 9 mwaka wa 2016, yemeje, iryo shyaka ryemeje ko habayeho jenoside yakorewe abahutu inyuma yo gucukumbura ubwicanyi bwakozwe na FPRDMI mu Rwanda no mu cyahoze cyitwa Zaire, ubu kisigaye cyitwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri iryo tangazo uri butunyuremo mu kanya Jonathan, uri tunganya ndari bigusabye,
new RNC yerekanye ko ndetse bamwe mu basirikare bakuru bari ku isonga mu bayikoze, ihera ko inashinga Rwanda Commission RTC mu magambo ahinnye. Nyuma yaho umushinga wa Rwanda Truth Commission new RNC yaje kuwufatanya n'ishyaka rivandimwe rya MN Nkubiri, ndetse bidatinze ayo mashyaka yombi aza no kwishyira hamwe ku nyito y'ishakwe RFM, bityo imishinga yayo ukwemera kwayo yombi ayo mashyaka yombi abishyira hamwe. Umunyamakuru Jody Rever aherutse gusohora, uko tubivuze mu kanya, aherutse gusohora igitabo yise In Praise of Blood. Mu yandi magambo umuntu agenekereje yavuga ngo turaza kushaka ikinyarwanda cyayo uri bumfashe Jonathan. Incamake y'icyo gitabo rero yasohotse mu kinyamakuru The Globe and Mail, yibanze ku itsemba ry'abahutu muri komine ya Giti, aho FPR-DMI yanivugiye ko hatishwe umututsi n'umwe mu gihe cya jenoside. Byagenze gute rero kwica abaturage b'abahutu batishe abatutsi? Ibyo byakozwe nande? Hambere anga twagiye tubivuga, ariko twifashishije icyo gitabo turibigarukeho, kandi tuzakomeza kubivuga kuko ni dosiye ndende. Nyuma y'isohoka rya kino gitabo, Professor Philip Regens yashyize kuri internet itangazo rigufi rigishima icyo gitabo, arenzaho ko kimwemeje bidasubirwaho ko habayeho koko jenoside ebyiri, jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abahutu. Turarangiza rero twibaza tuti ni izihe mpamvu bamwe mu bahanganye na FPR-DMI bakomeje guhunga kwemeza ko ubwicanyi yakoreye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu ari jenoside? Bakavuga ngo turishingikiriza ngo hari inzego zigomba kubivuga. Ibyo nabyo twagiye tubivuga mu biganiro bishize, ariko turakomeza tubitsindagira kugira ngo nabo mu by'ukuri bave ubuzima bajya ibuntu, bemere iyo jenoside, bityo baharanire nuko amahanga ayemera. Kuko mu gihe utinya kuvuga ko habayeho jenoside y'abahutu, ubugira ngo se abandi baze bagukorere umurimo wakagombye kwikorera nk'umunyarwanda. Jonathan rero wavuze, twatangiye twembi tuvuga iryo tangazo, nako ryo warivuze mu by'ukuri, itangazo ry'ihuriro nyarwanda rishya kuri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Nagira ngo rero urisomere itariki nayivuze, nagira ngo ube wavuga ibirikubiye muri iryo tangazo. Mu by'ukuri nyuma y'imyaka hafi 2 igitabo cya Judy Rever In Praise of Blood kije mu by'ukuri cyunganira ijambo ryawe Jonathan. Urakoze nanone muvandimwe Joseph. Reka nibutse koko abakunzi bacu cyangwa se abadukurikiye ko umunsi twatangaje iri tangazo ry'ihuriro nyarwanda rishya kuri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, uko nyine byari ku itariki 14 z'ukwa 9 2016. Iryo tangazo ryagiraga riti: kuva muri 1994 u Rwanda ndetse n'amahanga bashyize imbaraga nyinshi mu kwemeza, kwegeranya ibimenyetso, kwibuka ndetse no gushyikiriza ubutabera abakoze jenoside yibasiye abatutsi. Ikibabaje, nubwo ibimenyetso bizwi n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'abacitse ku icumu, ntihigeze na rimwe habaho kwemeza ku mugaragaro ko ihonyabwoko ryibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu rifite ibimenyetso byose bya jenoside, ushingiye ku masezerano mpuzamahanga yo muri 1948 mu nyito ya jenoside, Genocide Convention yo muri 1948.
uruhurirane rw'ubucamanza bw'abatsinze abandi, umuco wo kudahana n'ikimwaro cy'imiryango mpuzamahanga rwatumye himakazwa ikintu gisa n'icyumvikanyweho cy'urukozasoni rwo guhakana jenoside yakorewe abahutu. ihuriro nyarwanda rishya New Rwanda National Congress rimaze kubisesengura bihagije, ryiyemeje imbere y'amateka gukoresha inyito nyakuri y'ubwicanyi bwibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko ari jenoside. Ibimenyetso simusiga biragaragara nta gushidikanya namba ko abantu bo mu bwoko bw'abahutu bishwe ku bwinshi byagambiriwe, ko kandi bashyizwe mu buryo bwari bwatekerejweho hagamijwe irimbuka ryabo bose cyangwa igice cyabo, kandi ko hari benshi bishwe bagapfa abandi bakicwa bagahungabanywa bikomeye bahagaze. Mu nyungu z'abanyarwanda b'ubu n'abazaza, ni inshingano yacu iyo kuvuga ku mugaragaro abakoze iryo honyabwoko ryibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu kuva rwashyirwaho mu w'igihumbi 1990. urwego rwa gisirikare rw'ubutasi Directorate of Military Intelligence DMI rw'ingabo za FPR Inkotanyi ubu zabaye ingabo z'u Rwanda Defense Forces, rwabaye ku isonga mu gufata icyemezo no kugena ibikorwa byazaniye ishyano biterekanwa abanyarwanda n'abaturage bo mu karere k'ibiyaga bigari. Icyaha cya jenoside yakorewe abahutu cyakozwe uhereye hejuru ukamanuka n'abayobozi b'ingabo bakurikira, kubera uruhare rukomeye bari bafite nk'umutima wa DMI muri iyo gahunda yo gutekereza no gukora ibikorwa by'ihonyabwoko. Ku rutonde rwa mbere hari Perezida Paul Kagame, ariwe Perezida w'u Rwanda, Liyetona Generali Kayumba Nyamwasa, umuhuzabikorwa wa mbere w'ihuriro nyarwanda Rwanda National Congress, Liyetona Generali James Kabarebe, Minisitiri w'Ingabo z'u Rwanda, Liyetona Generali Charles Kayonga, Ambasaderi w'u Rwanda mu Bushinwa, Liyetona Generali Patrick Nyamvumba, umugaba w'ingabo Chief of Defense Forces Rwanda, Liyetona Generali Karenzi Karaki, umujyanama wa Perezida Kagame Rwanda, Liyetona Generali Fred Bingira, umugaba w'ingabo zitari ku rugerero Reserve Chief of Staff RDF Rwanda, Major General Sam Kaka uri mu kiruhuko cy'izabukuru, Major General Jack Nziza, umugenzuzi mukuru Minisiteri y'Ingabo, Major General Emmanuel Gasana, umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda, Colonel Dan Munyuza, uwungirije umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda. Aba bayobozi b'ingabo ni nabo bagize uruhare mu guhanura indege yahitanye Perezida Habyarimana w'u Rwanda na Perezida Cyprien Ntaryamira w'u Burundi, bikaba imbarutso ya jenoside yibasiye abatutsi. Abayobozi benshi n'abasirikare bamwe b'ingabo za FPR Inkotanyi ubu zabaye ingabo z'u Rwanda bagize uruhare bakoreshejwe n'aka gatsiko mu byaha by'intambara, ibyaha byibasiye inyokomuntu na jenoside y'abahutu mu Rwanda no muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
nk'uko bigaragazwa na za raporo nyinshi zirimo nk'iy'umuryango w'abibumbye wa loni bise raporo y'ibyabereye muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo yo mu 2010 UN mapping report on DRC of 2010. Ihuriro rishya rirahamagarira abanyarwanda bose gushinyiriza bakagira ubushake n'ubutwari bwo kwemera no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi n'iyakorewe abahutu. Mu gutera iyo ntambwe tuzaba dutangiye urugendo rurerure kandi rukomeye rw'ubumwe nyabwo, ubwiyunge, kubabarirana no komora ibikomere dushingiye ku kuri. Turahamagarira ibihugu n'imiryango mpuzamahanga gushyikiriza ubutabera abakoze jenoside yibasiye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu nk'uko biteganywa n'amasezerano mpuzamahanga yo mu 1948 kuri jenoside. Intabaza y'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu imaze igihe kandi yabuze kivurira. Ni urugero rufatika rw'amaso yaheze mu kirere ategereje ubutabera, ariko ntibuzazimirira mu kamuga burundu. Kwimakaza umuco wo kudahana n'iterabwoba by'ingoma y'igitugu cya gisirikare yakoze ibyaha bya jenoside ikaba itegeka u Rwanda kuva mu 1994 byateye amarorerwa menshi mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Kwirengagiza gushyikiriza abashinjwa ubutabera ngo bakurikiranwe ho ibyaha bikomeye bakoze bituma ibihugu n'imiryango mpuzamahanga bifatwa nk'ibyitso mu kwimakaza ukudahana, icumbeka ry'intambara z'urudaca, ibyaha by'intambara, ibyaha byibasiye inyokomuntu na jenoside mu Rwanda no mu karere. Ihuriro rishya rizakoresha inama ya mbere mpuzamahanga kuri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, First International Conference on Genocide Against Rwandan Hutu, kuwa 9/11 Ukuboza 2016. Aha nagira ngo mbibutse ko iyi nama yari iteganijwe itabashije, ahubwo twayimuriye i Buruseli mu Bubiligi kubera ko iki gihe muri Amerika harimo amatora. Yaje kuba mu kwezi kwa gatatu. Ino adresse bataza kwibeshya kuko inama ya mbere yabereye i Buruseli mu Bubiligi. Aha rero iyi conference mu mwaka wa 2017. Yes, ikaba yaragombaga gusuzuma inkurikizi n'inzira zo gukurikirana iki kibazo gifite uburemere ku mateka yacu. Dr. Theogene Rudasingwa, umuyobozi mukuru, Joseph Ngarambe, uwungirije umuyobozi mukuru, Jonathan Musonera, umwanditsi. Urakoze cyane Jonathan. Uranyumva? Ndakumva neza. Urakoze cyane gusoma rino tangazo riri mu mateka, itangazo twakoze kandi rero twari tumaze igihe kuri radiyo yacu, radiyo yitwaga Ihuriro, tutagikoreraho. Twari tumaze igihe kuri radiyo yacu twerekana ibyo jenoside twifashisha inyandiko zinyuranye, haba iz'amakipe y'abahanga, haba iz'ibitabo babyanditse, ndetse n'amatsinda ya Loni yagiye abyerekana, ariko rero ku mpamvu za politiki nk'uko muri rino tangazo tunabivuga, bakaba barakomeje kuvunira ibiti mu matwi. Rero twaravuze tugiye kwiyemeza guharanira yuko iyo jenoside yemerwa.
ngira ngo Jonathan yaruze ko harimo n'abatwanjamye kandi barimo abavuga ko bayikorewe ariko bati rwose ntimwari mukwiye, bati muronona urugamba, ibyo wenda turaza kubishakira umwanya. Reka rero nyuma niba ntacyo wifuza wenda kongeraho kuri rino tangazo, nta komantere wenda wifuza, turebe noneho inyandiko yasohotse mu kinyamakuru The Globe and Mail, ikaba yarasohotse tariki ya 22 za kuno kwezi turimo, ni ukuvuga ko hashize iminsi ine gusa. Tukaba turi bwifashishe inyandiko isemura nyine mu kinyarwanda, iyo nyandiko ya The Globe and Mail kuri icyo gitabo cya Judy River. tugashimira se uwayitugejejeho ariwe Matabaro Mark wa The Rwandan. Twifashisha rero kuko yabashe gusemura iyo nyandiko mu kinyarwanda, niyo turi gukoresha. Jonathan rero niba wenda nta komantere wifuza gukora, nta icyo wifuza kongera kuri iriya tangazo rya kiriya gihe, twakomeza, ariko ndumva wenda utabura n'icyo urivuga kuko hagiye gushira imyaka ibiri iryo tangazo ribaye, kandi rero habayeho inzira nini cyane, inzira ndende cyane ya Rwanda Truth Commission, ndetse ejo bundi tariki ya 7 turarikira abanyarwanda kuza muri conference ya 2 yayo, ndetse bugacya tunibuka jenoside zombi, twibuka abakorewe jenoside zombi, ni ukuvuga jenoside y'Abatutsi na jenoside y'Abahutu. Ijambo ni ryawe Jonathan. urakoze nanone Joseph, nagira ngo nibutse abadukurikiye ko tumaze gukora iri tangazo, ndagira ngo nibutse ko bagenzi bacu twakoranaga bya hafi wa Nkubiri twahise dufatanya, ari nabwo twashyizeho n'ubuyobozi bukuru buyoboye Rwanda Truth Commission, ndetse tunafatanya gukora iriya conference twakoze mu kwezi kwa 3 umwaka ushize i Buruseli, aho twari dufatanije. Ndetse nagira ngo mbibutse ko kubera imikoranire myiza no kuba twari duhuje imyumvire, byaduhaye gushyira hamwe ku itariki ya 1 z'ukwa 7 mu mwaka ushize, ari nabwo twakoze ishyaka rimwe, ari ryo twise Ishakwe Rwanda Freedom Movement, ari nabo tugifatanije ubu ngubu, kandi dukorana mu buryo twemera kandi bukomeye, n'ibiganiro bimaze igihe bihita kuri radiyo bikorwa n'abayobozi bakuru, harimo Uwahuye Joseph Ngarambe na Dr Theogene na Eugene Ndahayo na Dr Nkiko Nsengimana na Sixbert Musangamfura. Ibiganiro mu by'ukuri byahise biri mu nzira igaragaza koko isura ya Rwanda Truth Commission, nk'uko twiyemeje kuvuga ukuri ku mateka yacu kandi tudafite umususu. Nkaba rero nanashimira cyane abo bavandimwe ndetse n'abagumije kudutera ingabo mu bitugu muri uru rugendo twiyemeje rwo gukoresha ukuri, nubwo tutabuze amacumu aturuka muri FPR-DMI ndetse n'andi macumu aturuka muri bamwe b'intagondwa ziri muri opposition, bagerageje kugira ngo baduce intege, cyane ko uwo bubakiyeho Kayumba Nyamwasa ari namba ya 2 mu bakoze iyo jenoside, bikabatera rero ndetse n'ipfunwe ryo kuyemera, ari nabyo turi bwumve mu kiganiro. Joseph rero ntagutindiye, nabagarukiyeho kugira ngo tubashe gukora ikiganiro cyacu kandi kigende ku gihe. Urakoze cyane Jonathan.
inyandiko yasohotse muri The Rwanda mu by'ukuri isemura yasohotse muri The Rwanda tariki ya 24 ikaba ari inyandiko isemura mu by'ukuri yasohotse muri The Global Mail tariki ya 22 yo muri The Rwanda nabaye inyito Major General Jean Jacques Mupezi aravugwa mu bwicanyi bwo muri komine Giti. Reka nyisome vuba ni inyandiko yanditswe na Mark Matabaro wa The Rwanda. Inyandiko iragira iti imwe mu nkuru igaragara mu gitabo In Praise of Blood, no kuvuga mu gusingiza amaraso, ibintu byoroshye kera wenda tuzabibonera ubusemuzi nyabwo, ntabwo byoroshye muri aka kanya. Iratangira igira iti imwe mu nkuru igaragara mu gitabo In Praise of Blood cyanditswe n'umunyakanadakazi Jody River nivuga ku bwicanyi bwakorewe abaturage bo mu bwoko bw'abahutu mu cyahoze ari komine Giti yari muri prefecture ya Byumba, bugakorwa n'abasirikare ba FPR. Nyamara iyo komine ivugwaho kugeza ubu ko nta mututsi n'umwe wayiciwemo mu mwaka w'1994. Inyandiko yakomeza igira iti kenshi abashyigikiye FPR iyo muri bo hagize n'abemera ko FPR nayo yishe abahutu, mu gushakira ibisobanuro n'impamvu inyoroshyacyaha ubwo bwicanyi FPR yakoreye abaturage b'abahutu, hakunze kuvugwa ko ingabo za FPR zicaga abahutu zirwana zihagarika jenoside, cyangwa bitewe n'abasirikare bamwe basangaga imiryango yabo yashize bakihorera kubera akababaro n'umujinya. Ariko iyo bigeze muri Giti umuntu yibaza impamvu n'uruhe rwitwazo FPR yahereyeho itsemba abaturage b'abahutu ba komini Giti. Inyandiko ikomeza igira iti kimwe mu binyoma bya mbere byuzuye agashinyaguro mu bivugwa na FPR bikanasubirwamo n'abanyamakuru n'abiyita impuguke n'abashakashatsi b'abazungu ni ibyabereye muri ya Byumba mu mwaka w'1994. Nk'uko bivugwa mu buhamya bugaragara mu gitabo In Praise of Blood cyanditswe n'umunyakanadakazi Judy Revel, Giti ikunze kuvugwa mu bitabo no mu binyamakuru nka komine yonyine yo mu Rwanda aho ngo abahutu batakoze jenoside. Uwari burugumesitiri wa Giti by'umwihariko yashimiwe ko yahanganye n'abicanyi akabuza ko abatutsi bicwa. Ariko Judy River avuga ko yagiye gukurikirana ibyabereye muri Giti, yegeranya ibimenyetso n'ubuhamya byerekana uburyo FPR yakoresheje Giti mu buryo buteye ubwoba kandi bikagira icyo bigeraho muri propaganda yayo. Ibi umuntu akaba yabishingiraho mu gusobanukirwa imikorere iteye ubwoba ya FPR tundi duce tw'u Rwanda mbere, mu gihe, nyuma ya jenoside. Tariki ya 23 Mata mwaka w'1994, hafi ibyumweru bibiri gusa jenoside itangiye, umunyeshuri ufite ababyeyi bava mu moko yombi, abahutu n'abatutsi, witwa Clement, yari hafi ku biro bya komini Giti, aho yari yagiye gusura umwana n'inshuti ye n'urungano. Bigeze mu masaa 12 z'umugoroba, ijoro ritangiye kugwa, umuturanyi yaramubwiye we n'inshuti ye Gaudence ngo batahe burije, ntawamenya igishobora kuba ijoro riguye. Ku itariki ya 10 Mata umwaka w'1994, ingabo za FPR za mobile ya 21 na mobile y'101 zari zageze muri komine Giti, ndetse n'abihaye Imana bo mu seminari ya Rwesero bari bararangije kwicwa n'abasirikare ba FPR. Ubwicanyi bwamaze iminsi myinshi, abantu barahiye ubwoba. Nyamara ibyumweru bibiri nyuma yaho hari agahenge gateye inkeke, ku buryo bamwe bari batangiye kwizera ko intambara yarangiye.
Clement na Gaudence bari ku igare bagenda mu mihanda y'igitaka mu misozi ya Giti, mu misozi yo muri Giti. Bageze ku kigo nderabuzima iruhande rw'amashuri abanza, babonye abasirikare ba FPR bashoreye ikivunge cy'abantu babinjiza mu mashuri. Gaudence yabwiye Clement ko afite ubwoba ko bagomba kwihuta bagataha iwabo bakamunzira. Clement abonye uburyo abasirikare ba FPR barimo gusunika abaturage ku kibuga cy'ishuri, aremera baragenda, anyonga igare vuba na vuba uko ashoboye. Reka nta kazi gatoya, inyandiko yego. Anyonga igare vuba na vuba uko ashoboye. Clement ageze mu rugo, se umubyara, umugabo w'umuhutu wakoraga akazi ko kuburanira abandi mu nkiko, akaba n'umuyobozi mu nzego z'ibanze wari uzwi n'abantu benshi, yari yabuze. Buke mu gitondo ibihu bitangiye kugabanuka, Clement na mwene nyina bafata inzira bajya kumushaka, kuko bakekaga ko hari ikintu kibi cyamubayeho. Bahise berekeza ku mashuri abanza, aho babonye igare rya se baritayaho. Hari mu gitondo kare cyane ku buryo nta musirikare wari urinze aho ku mashuri. Binjiye mu kibuga cy'ishuri bahise bakubitwa n'inkuba. Mu kibuga kiri hagati y'amashuri hari huzuye imirambo. Mu byumba by'amashuri nabyo byari byuzuye abantu bishwe. Clement na mwene nyina bashoboye kubona umurambo wa papa wabo. Mu mirambo yari aho yari yamenwe umutwe. Ashobora kuba nyine umunyanditsi wo muri Rwanda yandika ati ashobora kuba yari yakubiswe agafuni, ati banamuvunnye akaguru. Clement kimuna yahise afatwa n'ubwoba atashobora gusobanura. Bahise biruka bajya kwihisha mu murima w'amasaka wari hafi aho. Barakomeza bajya mu rugo kubwira mama wabo wari umututsikazi ko papa wabo yishwe. Clement yumvaga atareka se ngo aborere ku gasozi ngo aribwe n'imbwa. Ijoro riguye yasubiye ku ishuri kwiba umurambo wa se, afashijwe na mubyara we n'umuturanyi. Umurambo mu rugo bawuhamba rwihishwa. Umuturanyi wabo, umugore ukiri muto w'umuhutukazi, kubw'amahirwe yarokotse ubwicanyi bwakorewe ku mashuri abanza. Ngo yari yafashwe ku itariki ya 23 Mata umwaka w'1994 ahetse umwana. Yabwiye Clement ko abasirikare ba FPR bafashe abaturage b'abahutu babakuye mu ngo zabo, abandi bafatirwa ku mabariyeri ingabo za FPR zari zashyize ahantu hatandukanye muri Giti, maze bose barabashorera babajyana ku mashuri abanza. Ngo iruhande rwe hari abantu bajijutse nk'abarimu, abakozi ba leta, abanyapolitike n'abacuruzi bose b'abahutu. Mbese abantu bose bagaragaraga nk'aho bishoboye cyangwa ari abantu bavuga rikijyana. Ngo ijoro riguye abasirikare bahisemo abagabo b'abahutu babona bafite ibigango, babaha udufuni, babategeka kwica abantu bo mu miryango yabo. Nyuma abo bantu bamaze kwica bene wabo basabye kwicwa batagaraguwe, bityo ibyo barabihabwa. Reka nsubiremo. Nyuma abo bantu bamaze kwica bene wabo basabye kwicwa batagaraguwe, ibyo barabihabwa, bahita baraswa n'abasirikare ba FPR. Uyu muturanyi wahaga ubutumwa Clement yakubiswe agafuni inyuma ku mutwe, agwa igihumure ku buryo abasirikare baketse ko yapfuye. Akangutse nyuma y'amasaha menshi yasanze uruhinja yari ahetse rwapfuye ruri iruhande rwe. Ingabo za FPR zifatanije n'abasivile b'abatutsi zakomeje guhiga no kwica abahutu bigaragara ko bajijutse n'imiryango yabo mu minsi yakurikiyeho.
byatwaye igihe kinini kugira ngo abasirikare ba FPR bashinzwe iperereza bashobore kuvumbura umwarimu witwa Sindambiwe wari washoboye kwihisha. Mbere yaho ariko abasirikare ba FPR bajugunye umugore we n'abana be mu rwina barabica. Mu minsi yakurikiyeho abasirikare ba FPR bavumbuye umugabo wari umwarimu mu mashuri yisumbuye mu ishyamba ry'inturusu, baramurasa baramwica. Clement we yagize amahirwe yo kurokoka nk'uko abivuga kubera ko yagaragaraga nk'umututsi kubera nyina w'umututsikazi. Mu minsi ya mbere ingabo za FPR zinjira muri Giti, uko asa nk'abatutsi byamufashije gutuma abasirikare ba FPR batamwica. Ariko ubwicanyi butangiye kwiyongera, yakijijwe na se wo muri batisimu w'umututsi wari ufite umuhungu wagiye mu nkotanyi. Uwo muhungu akaba yaragize uruhare runini mu kwerekana abagomba kwicwa muri komine ya Giti. Uwo muhungu wari waragiye mu nkotanyi yabonye Clement arimo gukubitwa yicajwe hasi n'umusirikare wa FPR wari ufite ipeti rya lieutenant witwa Jean-Jacques Laurent Mupenzi, entre parenthèses ubu ni major general muri RDF. Akeka ko agiye kumwica ako kanya, ariko uwo muhungu w'Igiti wagiye mu nkotanyi yahise abwira Jean-Jacques Laurent Mupenzi ati uwo mureke n'umwe mu bana bacu. Uwari burugumesitiri wa Giti Edouard Sebushumba w'umuhutu yahise ajya kwihisha. Amakuru atangiye gukwira ko inkotanyi zageze Igiti, kimwe n'abandi baturage batinyaga ko inkotanyi zabivugana. Yihishe igihe kigera ku kwezi mu nzu y'umukecuru w'umutindi Nyakujya. Amakuru yaho yihishe atangiye kumenyekana, abasirikare ba FPR bahise bajya kumushaka, bamusanga ubwanwa n'umusatsi byaramurenze ku buryo bitari byoroshye kumumenya. FPR yifuzaga gukoresha Sebushumba muri propaganda, bityo bamubwira ko atagomba kugira ubwoba, ko agomba gutaha iwe, ko FPR izamurindira umutekano. FPR yaje gutangaza ku isi hose ko Edouard Sebushumba ari burugumesitiri wenyine mu Rwanda watumye hataba jenoside muri komine yayoboraga. Nuko burugumesitiri wa Giti yabaye ikirangiriye kubera ko yabujije intagondwa z'abahutu kwica abatutsi muri komine yayoboraga. Mu makuru menshi avugwa kuri jenoside, Giti kunze kuvugwa nka komine yonyine mu Rwanda abahutu batakoze jenoside. Iyo urebye aya makuru yifashishijwe mu guhuma amaso abantu kugira ngo ubwicanyi bwakozwe na FPR muri komine Giti butamenyekana. Sebushumba yakomeje guceceka ku byabaye muri Giti kubera ko guceceka yarabihembewe ntiyicwa. Ahabwa igihembo cya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda na Perezida Pasiteri Bizimungu, ndetse ahabwa imyanya mu butegetsi kugeza ubwo abaye na depite kugeza mu mwaka w'ibihumbi 2008. Jonathan rero inyandiko mu by'ukuri ihagaye aho ngaho hari n'agaparagrafe gato ariko katagize icyo kavuze nihoreye. Urumva rero ibyabaye muri Giti, ubuhamya birumvikana bw'uwo musore Clement, ibyo yiboneye ibyabaye mu muryango we, ariko ibyo byose kimwe n'ubundi buhamya bikaba byarageze nyine ku munyamakuru Jody River, noneho akabisora muri iki gitabo. Ijambo ni rero Jonathan, mbere yo kugira ngo mbese harya wari uri aho ngaho wahayoboraga yarinde Jonathan? Joseph nawe nanga kubaza nka mwarimu ariko reka ngusubize nk'umusirikare wari mu gisirikare cya FPR Inkotanyi. Aha muri iyi komine ya Giti, ndagira ngo nibutse abadukurikiye ko hari batayo ya 21 nk'uko n'uyu munyamakurukazi yabyanditse. Iyo batayo ya 21 yari iyobowe na icyo gihe yari Koloneli Kayumba Nyamwasa, ari we wari mu by'ukuri wayoboye iri tsembabwoko ryakorewe abahutu muri Giti nk'uko tumaze kubyumva.
twigeze kubivugaho mu biganiro twagiye dukora, ngira ngo hari n'abantu benshi bagiye badutuka ngo kuki tuvuga Kayumba, kuki tuvuga Kayumba, ariko mu by'ukuri bakirengagiza ko umwanya wa Kayumba n'ibikorwa bibi by'ubwicanyi yakoze bidashobora kwibagirana, kuko ntabwo yari Soruda, ntiyari Kopro, ntiyari Serija, yari Kano wari ukuriye DMI. DMI ariyo yari imashini yo kwica mu by'ukuri urebye mu gisirikare cya FPR kuva muri 90 kugeza n'uyu munsi wa none. Aha rero abadukurikira neza bahereye no kuri iyi nyandiko y'uyu mudamu, bahereye no ku by'ubwacu twatangaje mu biganiro bitandukanye twakoze, uretse kubwe na Kayumba mu biganiro bwe yivugiye ngo yarayoboye batayo ya 21 nk'uko n'uyu umukanadakazi abivuga, avuga ko iyo batayo yari kambitse Sebushumba, ngo ntibari ubwica abaturage ngo bareke Sebushumba. Reka kugira ngo wenda nugira neza niba ukibifite hafi nabyo waza kubyibutsa abadukurikiye, ndabifite Jonathan, bakamenya nyine ko ukuri tuvugisha tutarya umunwa kandi tudaca inyuma y'ibyagiye biba. Aha, yego, reka wenda wakomeza reka ngira icyo nibutsa. Aya magambo ya Kayumba Nyamwasa nyine wari uyoboye iyo batayo ya 21, ariko anayoboye DMI yose, ni uvuga ubwicanyi bwose mu gihugu aho FPR yabaga ari hose. Arabyivugira ubwo ati nayo nyoboye batayo ya 21. Aha rero ni mu mvugo yo ku itariki yo kuri radiyo Itahuka twashinganye nyine tukayibasigira kubera impamvu zo gutandukana. Aha twari tumaze iminsi nyine tuvuga ubwo bwicanyi bwa FPR DMI Jonathan, noneho aza gukora reaction. Twari tugitandukana, uze ko twatandukanye nyine officiellement ku itariki ya mbere z'ukwa 7 2016. Hashize ibyumweru bitatu mu bintu twari tumaze iminsi tuvuga nk'ibi ngibi nyine neza ibintu byaje ko no kuvamo ririya tangazo wasomye mu kanya. Hashize ibyumweru bitatu yaradushubije, yagiye kuri radiyo Itahuka aradusubiza, ndetse avugana Rutayomba kuko nawe twaramuvugaga. Twari twitwaje igitabo cya Ruzibiza Abdul, nacyo cyari cyanyuze kuri radiyo Itahuka ku buryo bw'impanuka. Nongere nshimire nyakwigendera Ruzibiza, ariko nashimire na Pierre Celestin Havugimana wakizanye, noneho Serge ntakibone akaba atabisomye nyine nawe agatungurwa, kuko yaza kubisoma rwose nzi neza yuko icyo kiganiro kitari guhita. Hanyuma rero nyuma Kayumba amaze gusubiza, ni ukuvuga tariki ya 24 z'ukwa 7, amaze nyine kuvuga ko yari anayoboye iyo batayo, ariko ariho hakana ubwo bwicanyi, anavuga ibyo bya Sebushumba nyine nk'uko tumaze kubyuma mu kanya. Nibwo hatarashira n'amezi abiri nyine twakoze iriya Rwanda Truth Commission mu kwezi kwa 9. Aha turi mu kwa 7 aho Kayumba ariho avuga ibyo ngibyo, ariko twebwe ntitwagarukiye aho ngaho nyine twakoze ririya tangazo. Reka rero twumve Kayumba Nyamwasa. Muri 1994 intambara itangira, indege imaze guhanurwa, icyo gihe nari ku Murindi, narahavuye ngenda nyoboye batayo ya 21. Icyo gihe tujya ahantu hitwa Irutare Igiti, no gufunga inzira iva Byumba ijya Kigali, no gufunga nyine inzira iva Kigali ijya Byumba ahitwa ahantu hitwa ku Cyamutara. Icyo gihe abasirikare ba Exfar bari ahantu hitwa za nyina w'Imana, nyine bari Byumba na za Zoko, abo nibo twarwanaga nabo kugeza igihe cyaho baje kunesherwa, bakava aho ngaho bakanyura za Byumba bajya mu Ruhengeri. Abaturage rero bari barahunze, abari ahantu hitwa ndaza kwibuka hafi ya za Kabuye, baragarutse baza Ibyumba. Murumva ko twari Cyamutara, bisobanuye ko bagomba kunyuraho twari turi, bakaza bajya Ibyumba. Iyo tuza kwa turabicanyi
abo bose ntawajya gukira. Naje kumenya ko bamwe baguye muri stade Byumba, ariko urumva twe twavuye Cyamutara turagenda tujya muri komine Gikomero tujya gutera ikani. Abaturage batunyuraho baragenda bajya Byumba. Icyo gihe rero ntabwo wajya kumbaza ngo mbaze ibyo bintu byo mba numva abantu birirwa bavuga hirya no hino. Ariko ikintu cyo nshaka kubabwira, aho hantu nayoboraga ariyo komini Rutare, ariyo komini Giti, ari naho twari turi, kuko ndibwira ko wayoboraga batayo ya Exfar Mudacumura, ubwo nabwo yenda bajya bumva iyi radio n'abazabyumva arabizi kuko byo yarabibonaga. Ni naho burugomesitiri witwa Sebushumba wa komine Giti yaje kuba aribo baje guha umudari wo kuvuga ko nta jenoside yabaye muri iyo komine, kandi ngewe abo niho nabaga. Hanyuma tuvuye aho ngaho namuhaye ejo umuntu w'ubwese bavuga ngo n'umwicanyi Theogene Rutaromba kugira ngo amuhamane kugeza igihe intambara irangiye, ariko nyuma yaje kumuhereza ngira ngo Zabyumba. Uwo mugabo ariho ndibwira, cyangwa yenda ashobora kuba ngo yarashaje simbizi, ariko ababaye mu Rwanda bagomba kuba bazi burugomesitiri Sebushumba. Yesu kwa turabicanyi ntabwo akabuze kwica burugomesitiri ukajya kwica abaturage, kandi noneho burugomesitiri wari burugomesitiri akaba akiriho. Jonathan Kayumba Nyamwasa aho ngaho ni twebwe yasubizaga kuko kuri radio ihure nyine twari tuvuga ubwo bwicanyi bwo muri Giti. Ijambo ni ryawe. urakoze muvandimwe Joseph. ngo umutego wange ikinyamushuka gira abakiri aho ubwe. Abadukurikira bakurikiye n'ibiganiro twagiye dukora, nta nubwo twari tuzi ko uyu munyamakuru iki gitabo yacyanditse azanagisohora. Kimaze iminsi 4 gisohotse, aho na nyir'ubwite kwica abantu nk'uko muri kiriya gitabo uriya mudamu avuga ukuntu batayo ya 21 yishe abahutu muri Giti. Wumvisemo n'uriya mwana Clement uko yagiye avuga uko bagiye no gushaka se bakamusanga mu mirambo myinshi yuzuye ku mashuri. None we akavuga ati uriya munyamakuru aranavuga ati Sebushumba yakoreshejwe mu buryo bwa propaganda bwo kuzimiza ibimenyetso by'uburyo bishe abahutu muri Giti. None na Kayumba ubwe aravuga ati nige wari uyoboye iyo batayo, iyo tuza kuba bicanyi tuba twarishe Sebushumba. Sebushumba kuba bataramwishe nibyo bivuga ko abaturage bahaguye, Sebushumba ariwe wari ubahagarariye kugira ngo we abe ari ikiguzi cy'abo bantu. Ese ikindi kibazo abanyarwanda bakwiye no kwibaza, ese Kayumba kuba yicaye abeshya cyangwa se atekereza aya maraso yamenywe angana atya, ko byonyine bizamuha amahoro cyangwa se bizamuha gutsinda Kagame bafatanije kumena amaraso akamusimbura ku butegetsi? Aha nyine icyo nagaragariza abadukurikiye nuko ukuri twagiye tuvuga twerekana kuva mu myaka 2 ishize, uyu munsi wa none iki gitabo gisohotse, uretse ko numvise ngo n'abambari ba Kayumba batangiye kwataka uyu mugore ngo bavuga ngo arabeshya, ngo iki gitabo ngo ibyo yanditse ntabwo afite amakuru ahagije kubera ko babonyemwo shebuja wabo. Nabyo ukibaza utese aba bantu ba DMI n'imikorere yabo yo muri opposition amaherezo yayo yo ni ayahe? Cyane ko hari amashyaka cyangwa se ibyo bita ihuriro rya bo bita P5 kandi isigaye ari na P4. Ukibaza ese aba bantu bo bazaba ingwate za Kayumba kugeza ryari? Cyane ko bo badatinyuka no kuvuga ngo jenoside yakorewe abahutu, kandi abenshi muri ayo mashyaka mu by'ukuri ni n'abahutu bazi ibyabakoreweho, bafitemo n'imiryango yaguye muri izi mfu ziteye ubwoba Kayumba yari ayoboye mu duce dutandukanye
tw'igihugu cyane cyane hano muri Giti, Ruhengeri na Gisenyi na Gikongoro. nkaba ngira ngo Joseph wongere mu by'ukuri ufata ijambo nawe usobanurira abatwumva iri kinamico ryo gukoresha Sebushumba no kumuha umudari, ngo kandi banemeza ko mu by'ukuri muri Giti ngo nta jenoside yakorewe abatutsi yahakozwe, ngo nta muhutu wakoze jenoside, noneho ukibaza icyabateye noneho gukora jenoside y'abahutu no kubatsemba muri Giti. Ijambo nari gusubiza Joseph. Urakoze. Urakoze cyane Jonathan, urakoze cyane rwose. Ibyo gukoresha abantu bagafata umuntu umwe bakamwerekana hariya kugira ngo berekane ko ari beza, ntabwo ari Sebushumba gusa wakoreshejwe, hari n'abandi benshi bagiye bafata bakabavana aho babavana, nyine bati turabarokoye nimugende muvuga ibyo twifuza nyine ko muvuga, bakabivuga. Sebushumba we sinibuka n'ibyo yaba yaragiye avuga, ubanza yanicecekeye, ariko muri rusange nk'uko kiriya gitabo kibivuga, kiriya gitabo cyuriya munyakanadakazi, Sebushumba yarahembwe baramucunga birumvikana, bamugira nyine akantu k'agashusho ko kwerekana aho ngaho bati uyu muntu rwose turamukunda, muri Giti nta jenoside yabaye, nta mututsi n'umwe wahaguye. Ibyo byose nyine bagakomeza bakabisakuza kugira ngo nk'uko uriya munyamakurukazi Judy River abivuga, kugira ngo bahishe ubwicanyi jenoside bo bahakoze muri komine Giti. Aha rero Jonathan, ikintu ahubwo navuga natindaho, iyo propagande ni bande bayikoze, ahubwo ninde wayitangiye? Ni Kayumba. Gusa rero no mu buhungiro aracyayikoresha, nawe aracyitwaza Sebushumba, aracyitwaza Sebushumba n'amagingo yangahe. Ahubwo Joseph utari wajya kure, naribagiwe ahangaha avuga ngo hanyuma ngo yaje kumuha Theogene Rutayombya. Theogene Rutayombya nagira ngo mbibutse ko yari escort wa Kayumba, akaba ari we wari umuhanga cyane mu kwica mu bo yagendaga akoresha muri ibyo bihe. Uyu rero nyine niwe yahereje Sebushumba ngo bagende bamwondore, bamwogoshe, bamutunganye kugira ngo bajye kumukoresha ngo bagaragaze umuhutu wari burugumesitiri ahantu hatakozwe jenoside yakorewe abatutsi. Noneho hagati aho yego komeza hagati aho aravuga ati naramumusigiye, ntabwo yamwishe. Uriya muntu babeshyira ngo n'umwicanyi no kuvuga Rutayomba, umwicanyi kabuhari kuko ari mu bantu bakoze hasi bishe cyane. Tuzabigarukaho twifashishije noneho igitabo, twongeye nako kwifashisha kuko ubushize twari nabikoze, twongeye kwifashisha igitabo cya Ruzibiza, twerekana Rutayomba ubwo aho yishe rwose, yishe hamwe n'abandi nabo aho bicira mu mashuri, ahubwo ahantu biciraga hari mu mashuri, bakoraga nk'intera mu by'ukuri kuko nazo zagiye zimariye abantu muri za kiliziya n'amashuri, n'abandi nuko uretse ko kenshi interamwe zo zabasanze benshi barahungiye, zitabajya kubahiga mu ngo ngo zibashore zibajyana aho ngaho aho zabasanga zarahabatsindaga, ariko FPR yo yarabashoreraga nk'inka ikabajyana aho ngaho ikabatsinda, yarangiza tuzabigarukaho kuko ni birebire cyane. Gusa rero Jonathan, muri iriya extrait, muri kariya ka extrait k'iminota hafi 3, ibyo Kayumba Nyamwasa avuga, aragira ati indege ikimara guhanurwa yahanuwe nande? Bamaze kuyihanura, ari wimaze kuyihanura, ati twahise tuva ku Murindi, ati icyo genda ni ku Murindi, ati turahava ngenda nyoboye batayo ya 21, iriya batayo nyine uriya munyamakuru kazi yavuga, batayo 101 nayo narebye nsanga ari yowe na Samukaka, nawe tuvuga muri ya tangazo rya New Orleans Syria twakoze muri 2016 mu kwezi kwa 9. Nabo rebe sinzi niba ubyibuka, batayo 101 nabirebye nsanga ari yowe na Samukaka. Ijambo ni ryawe, nako nakomeza niba wumva ntibeshye kuko nabirebye neza zawe na Samukaka. Bari bambitseho bica abaturage, tuzagenda tubigarukaho, tugaruka kuri iyo Giti, ariko tugaruka no muri Byumba muri rusange.
hari aho rero Kayumba agira gutya ati Sebushumba nahise muha Rutayomba uriya bavuga ngo n'umwicanyi ni twebwe abo ngabo yari havuga nubwo atatuvugaga amazina kuko nitwe twari twarabivuze nyine noneho Serge aramuhamagara kuri radio ati basubize ati namuhaye Rutayomba uriya bavuga ngo ari umwicanyi kandi yakomeje kubaho mu yandi magambo nawe akomeza avuga ko kutica Sebushumba bihanagura ubwicanyi bundi bari bakorewe bose nk'uko twabibonye muri buriya buhamya bwa Clement ati amujyana azabyumva hari naho ntashyizeho muri aka kanya ntashyizeho havuga nyine ko cyangwa se yanabivuze aho avuga ngo bari bagiye gufunga nyine ngo iriya mihanda ya Byumba umuhanda uva Byumba igana Kigali ari nawo nyine uva Kigali ugana Byumba birumvikana arisubiramo ati tujya kuhafungira ku cya harya bahita ngo iki ya Mutara mu cyako cya Mutara ati niho twawufungiye ati abo bantu bose abaturage bose batunyuzeho ntacyo babaye Jonathan tuzabigarukaho abo baturage bari ariko aravuga ko bageze Byumba bagapfa yes tuzanabigarukaho Rutayombye ari mu babishe ikindi cyo bari niwe wari ari kumwe na Dani Munyuza mu bantu bishwe hariya za Byumba nibo bari bayoboye ibitero byishe aba bantu bari mu nkambi ya Byumba bose niho barundanywaga ibyumba yego muri extrait kandi ndumva yabivuze cyangwa mbifite ahandi ndumva yabivuze ahavuga ngo abaturage ngo bari baje kugwisha nako yabivuze bari baje kugwisha ngo bavuye ahantu yibagiwe izina haturanye na za Kabuye Jonathan aho hantu ni mu Gashyata aho abo bantu bari abacika cumu mu by'ukuri ryo mu Gashyata wari ukuriye ubwo bwicanyi yari Gacinya Rugumya Gacinya nabo muri dema nyine bari bakirutse nyine nako bari bacitse ku icumu muri za Gashyata rya Gacinya Rugumya tuzabigarukaho noneho ngo bamunyura iruhande ngo ko tutabishe barabishe ikindi cyo bari basigaye urumva mu Gashyata yego batayo zacu zahanyuze harimo na batayo yacu ya 59 yari ku front line 59 abo baturage bose boherezwaga ibyumba muri ibyo bice by'inyuma rero byahangaha Kayumba yari ari na batayo ye nibo bagombaga kwakira aba baturage babageza mu nkambi y'ibyumba yego urabona DMI batayo zayo zari akazi kazo kari gufata abo baturage bakabafata neza bakabageza aho bagomba gucumbikirwa nk'impunzi zivuye mu gice cy'imirwano aho kugira ngo rero bageze aho bagomba kubacumbikira barabicaga barabarimbuye bagwaga mu maboko ya Kayumba na Dani na ba Gacinya nabo ba Theogene Rutayomba n'abandi bari abitwa ba Kiboko abitwa ba tuzabavuga amazina n'abandi benshi cyane bari muri iyi batayo ya DMI abandi bari inyuma bari muri military police bari kumwe n'uwitwa Rwahama Steven Rwahama Jackson abandi bari ku gice kiri kumwe na Jacques Nziza na Steven Barinda abo mu by'ukuri icyo gikundi nicyo cyishe aba bantu bose Kayumba amaze gusiga bakoze ayo marorerwa nibwo yazamukaga nyine muri izi komine za Giti na Gikomero na Rutare aho bagiye begeranya aba baturage bose babashyira mu mashuri hariya muri komine Giti tuzabigarukaho tugaruka rero kuri kiriya gitabo n'uriya mutangabuhamya uriya musore witwa Clement uriya nyine nawe wakijijwe n'afite se wamujyanye muri batisimu w'umututsi akaba yareroheje n'umwana w'inkotanyi
uwo mwana wo mu nkotanyi akaba ariwe wamukirije. Mu by'ukuri Clement yari umuturanyi wa Kayumba, niba wumvise neza amagambo ya Kayumba, kuko yari kuri komine Giti niho hari quartier generale ye, niho hari headquarter ye. Reka tumwumve gatoya mu masegonda 11 wumve Jonathan. ni naho burugomesitiri witwa Sebushumba wa komine Giti yaje kuva aribo baje guha umudari wo kuvuga ko nta jenoside yabaye muri iyo komine, kandi ngewe abo niho nabaga. Urumva ko yari kuri Giti, kuri aho kwa Bushumba. Sebushumba ari kuri uwo yarahungiye kuri uwo mukecuru ngo w'umutindi nyakujya, ubwanwa bukamurenga n'imisatsi ikamurenga akamera nk'ingegera. Aho nyine ni naho uwo utanga ubuhamya Clement kuri ayo mashuri, mu by'ukuri hafi aho ngaho niho hari headquarter, hari quartier general ya Kayumba Nyamwasa nk'uko abyivugiye. Jonathan Mwiryaho. Ijambo ni ryawe Jonathan, sinzi ugombe kuba ugize ikibazo. Reka nze ngushake ndumva ikibazo cyawe ncyumvise. Reka ngushake. Jonathan, ndabona ubonetse, uranyumva noneho? Ndakumva neza Joseph. ngira ngo wumvise yuko Kayumba yiyemera nyine ko ngo aho ngaho kuri Giti nyine kuri komine Giti ariho yari atuye, nyine aho yari afite headquarter. Mu yandi magambo yari umuturanyi wa Clement, niwe wari ukora ibyo byose. Nyine Clement agenda yabwiye nyine uriya munyakanadakazi. Ijambo ni ryawe Jonathan. Erega Joseph, kuri jewe ntabwo ndindira kureba kuko nari nzi imikorere ya DMI kuva intambara itangiye kugeza irangira. Nzi imikorere ya DMI uko yakoraga, icyo yari ishinzwe ntabwo ari cyo yakoze, ahubwo yakoze ubwicanyi ndengakamere nk'uko n'uyu mudamu Judy River abisobanura mu gitabo cye, kandi tukaba natwe ubwacu twarabisobanuye mu by'ukuri mu biganiro twagiye dukora, aho iyi batayo ya 21 ari nawe wari uyiyoboye, ari nawe ubwe yivugira nyine ko ahangaha aba bantu bashiriye muri komine ku mashuri ariho headquarters ze zari ziri. Ikindi ngira ngo ahubwo tugarukeho, agenda anazimangatanya muri iki kiganiro yakoreye ku Itahuka, aho yaraje asa nk'aho aje kudusubiza mu by'ukuri ku byo twari tumaze kuvuga. Aratangira avuga ngo indege yari imaze guhanurwa. Ntavuga ngo indege yari imaze guhanurwa nande, byagenze bite nyuma y'indege. Yego, iryo ni ihurizo rya mbere akwepa, kandi azi neza ko indege afatanije na Kagame na Kabarebe aribo bahanuye indege na Kayonga. Ibyo arabizi neza, ariko hano kubera ko azi amarorerwa yakurikiye nyuma y'indege, ntashobora gutinyuka kuvuga mbere na mbere iki kibazo cyateje n'ibi bibazo byose byakurikiyeho nyuma y'ihanurwa ry'indege. Akongera akagira ati abaturage benshi twari twafunze umuhanda baduciyeho bajya Ibyumba, tubohereza kujya Ibyumba. Abageze Ibyumba aravuga ko bishwe, ariko ntavuga ni bande babishe. Ubikurikire neza muri iri jambo rya Kayumba. Kandi ari umukuru wa DMI yari yicaga, ari umukuru wa DMI yari yicaga. Nta navuga ati ababishe, nta n'ubimubaza. Nta navuga ati ababishe twaje kubafata tubashyikiriza ubutabera, ahubwo arahakana ko bakije Sebushumba nta muntu wigeze agwa hariya hantu rwose. Abantu badukurikira nta muntu wahaguye, mwumvise imvugo ye. Nta muntu wahaguye, ahubwo bo bakije Sebushumba bamuha n'umudari ngo bereke isi, bereke n'amahanga umuhutu w'indashyikirwa utarakoze jenoside. Ariko bakibagirwa ko ahubwo ikintu byanyibukije,
byanyibukije uburyo bafashe uyu ujya agenda inyuma ya Kagame akoma amashyi harya ninde Rucago ahantu yari afungiye Rucago buriya bamukoreyeho iyicarubozo hari n'abandi bagenzi be ndetse harimo n'abandi n'ababa bari hano hanze sinshaka kubavuga amazina ariko harimo na bamwe mu bayobozi bari mu butegetsi icyo gihe bazi iyicwa rubozo ryakorewe bamwe mu bahutu icyo gihe ndibuka neza ko bagiye banabaza cyane cyane nanashimire uwari premier minisitiri ari we muzehe Twagiramungu Faustin aho yagiye abaza abantu bagiye baburirwa irengero ari wari na Sendashonga waje no guhunga Kabizira Twagiramungu nawe bikamuviramo guhunga ndibuka ko bababwiye ngo Kagame agombe kuba yarababwiye ko ibyo bibazo babibaza Kayumba aza kubareba aza bazaniye Rucago yarahahamutse yego aribyo wumvise wa muzindaro wa Kayumba avugiramo witwa wa wundi ugira amazina menshi avuga ngo Kayumba yakijije Rucago ngo yakijije Rucago nuganira nabo bazaguha amateka ya Rucago cyangwa se hari n'igihe nabyo byose tuzabisobanura kuri radiyo kuko bakorewe iyicarubozo rikomeye ari nabyo n'uyu munsi wa none ubona Kayumba agikoresha no mu buhunzi ngo iyo aza kuba umwicanyi aba yarishe Sebushumba ngo Kayumba yakijije Rucago nawe wumve abantu bagize ibikange cyane Rucago bashahuraga abagenzi bareba bimuviramo guhungabana aribwo ubona asigaye yiruka inyuma ya Kagame akoma mu mashyi nta ndirimbo yego nta ndirimbo ibyo abantu bagaceceka ngo abantu ntibabiceceke ngo Kayumba ari mu buhunzi ngo azabafasha kurwanya Kagame atanasobanura neza ubu bwicanyi atanasobanura neza uburyo iyi sisiteme yagize uruhare mu kubaka yamaze abanyarwanda n'uyu munsi wa none ikibamara hari nabyo twasobanuraga ubushize ubwicanyi bwinshi yagiye akora haba mu Ruhengeri haba mu mpunzi z'abanyekongo b'abatutsi mu gihugu hose mu nkambi ni icyo nagira ngo mu by'ukuri nongereho kandi nibutse ko muri ubu bwicanyi bwose yabukoranagamo n'uyu escort we Theogene Rutayomba avuga ngo yahaye Sebushumba ngo iyo aza kuba umwicanyi aba yaramwishe kandi bari bafite icyo bateganya kumukoresha no kubeshya amahanga no kubeshya abanyarwanda Jonathan uvuze Theogene Rutayomba rwose unyibutsa nawe ijambo yavuze ni rirerire ndashyiraho gatoya agapande gatoya hari ku itariki ya 17 z'ukwa gatanu umwaka wa 2016 icyo gihe twari tukiri kumwe nabo muri RNC uretse ko Rutayomba mu by'ukuri ntigeze amenya ari umuyoboke bose Kayumba yagendaga bazana nyine abantu bagiye bakorana mu bikorwa by'ubwicanyi akagenda aza n'umwe ukumva avugiye kuri radiyo itahuka ukavuga uti ni uwa Kayumba abicanyi bakoranye yagiye abazana ngira ngo urabyibuka twagiye tubavuga tunabyamagana nyuma tumaze gutandukana tubyamagana kurushaho Rutayomba rero hano hari ku itariki ya 17 z'ukwa gatanu 2016 aha naho yarakoze reaction kuri kiriya gitabo nyine cyacitse Serge kikanyura kuri radiyo itahuka tariki za 10 z'ukwa gatanu 2016 kikavuga nyine ubwo bwicanyi icyo gitabo cya Rozebeza kikavuga ubwo bwicanyi ndetse na Kayumba kajyamo kuko nta kuntu wari kuvuga Kagame ngo ureke kuvuga Kayumba nk'uko uriya Havugimana Pierre Celestin yavuze ati mu by'ukuri ati murandenganya batangiye kumuzamukana ati
umuntu uvuga kenshi muri kino gitabo wa mbere ni Kagame, ati ukurikiyeho ni Kayumba, ati rwose ati nta kuntu nyine ntari kumuvuga, ati ntibibaho. Nuko noneho rero Rutayomba nawe baje kumuha ijambo hashize icyumweru ku itariki ya 17 hari mu mwanya wo kogeza igitabo cyangeze, ariko bashaka umwanya nyine wo kugira ngo na Rutayomba avuge. Ngiye gushyira akantu gatoya k'ibyo yavuze, ariho agerageza kwisobanura atapfuna indimi abeshya bigaragara, aho avuga Jonathan avuga ati rwose ati nta plan yo kwica abahutu yari ihari, atuhereye kuri Kagame no ku bandi basirikare bakuru nta bwiri na rimwe yigeze ribaho ryo kuba bakwica abaturage b'abahutu. Ati twagomba kwadvancinga turwana na FP na XFAR gusa, ati niyo mabwirizwa dufite ayo kwica abahutu, ati nta yari arimo, nta na rimwe. Akabigarama kandi tubifite henshi kugira ngo iyo jenoside igomba kuba byapanzwe, nibyo biho bigenda bigaragara. Ariko wumve kuri iyo tariki ya 17 z'ukwa 5 2016 ukuntu Rutayomba ariho abeshya, tuzanabigarukaho. Reka nshyireho ako kayifite. intambara yo gutangira icyo gihe ari perezida Kagame n'abayobozi basigaye bose, nta n'umwe yigeze ahabwa amabwiriza yo kwica umuhutu, nta n'umwe. Ibyo nabivuga jewe nanabisubiramo. Umuvandimwe yasomaga igitabo yavuga ikintu ukuri n'ikintu gikomeye. Uko ni ukuri ndiho mvuga, nta mabwiriza abayeho na rimwe yo kugenda abantu badvancinga bagenda bica abahutu. Bari kwadvancinga barwana na XFR. Jonathan, urumva uwo mwicanyi w'umunyabinyoma ijambo ni ryawe. urakoze bwana Joseph. Nagahoma munwa kumva aho bavuga ngo nta mabwiriza yari ahari ku mugaragaro, ariko abari bayoboye ni systeme yari yubatse kuva hasi kugera hejuru. Yari yubatse, narabisubiyemo nabisobanuye inshuro nyinshi, kuva muri training wing, kuva mu kwinjira mu gisirikare harimo ivangura n'iyica rubozo ryakorerwaga abana bavuye i Rwanda, baba ari ab'abatutsi cyangwa abahutu. Imbere mu mirwano aho bafataga abaturage baricaga bakarimbura. Byonyine na briefing zatangwaga zitangiwe na Kagame ubwe, avuga ko ngo bice n'inkoko, bice n'ikintu cyose kibari imbere, ngo ntashaka kubona izo gasiya. Ayo ni amabwiriza yagiye atangwa, nabisubiyemo muri conference y'ubushize. Rutayomba nta kuntu atabivuga, kubera ko number 1 byakorerwaga na shebuja, number 2 yari escort we amufasha gukora ubwo bwicanyi. Nta kuntu rero ashobora kubyemeza cyangwa ngo abivuge, ariko abasirikare benshi barabizi. Ubwicanyi bwagiye bukorwa n'agahoma munwa. Baricaga bagatwika abantu mu mashuri, mu kiliziya, kuko ubona interahamwe zasangaga abatutsi aho bahungiye mu mashuri cyangwa mu kiliziya zikabiciramo. FPR yo yarabashoreraga ikabajyana, hari amakontineri bashyiragamo bagatwara. Aho batashoboraga kuzimiza imirambo, hari amakamyo yabapakiraga atwara imirambo bamaze kwica. Ibyo ngibyo nagahoma munwa no kumva umuntu n'uyu munsi wa none avuga ngo unibaze se bahunze iki muri FPR. Niba kugeza uyu munsi wa none bagihishira ubwo bwicanyi, wenda umuntu akiri mu Rwanda yavuga ati ngize icyo mvuga banyica, makananyica nta kintu kigaragara nkoze. Ariko niba umuntu yahunze ari hanze azi neza ko ibyo bintu yabirebesheje amaso ye, agatinyuka akavuga ngo nta byabaye, nta n'ibyariho, nta n'ibyapanzwe, azi miliyoni z'abantu zishwe mu buryo bw'agashinyaguro, none se niki barusha interahamwe zo zihakana ko zakoze jenoside y'abatutsi? Utwo duco twabicanyi bateye batyo, niyo mpamvu twashyizeho Rwanda Truth Commission, kugira ngo ukuri kose kuri ibi byabaye kujye ahabona. Ahubwo turushaho gushimira aba bazungu batangiye noneho kugaragaza ko
mu by'ukuri ubwo bwicanyi ari jenoside? dusabe na bagenzi bacu bo mu mashyaka bagifite ipfunwe ry'uko bahetse Kayumba ku bitugu batinya kuvuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu, kandi abenshi bo muri ayo mashyaka ari abahutu bazi neza ko iyo jenoside bayikorewe, ariko batinya kubivuga ngo bategereje Loni. Joseph, wakomeza. urakoze. urakoze cyane. FPRDM ya Paul Kagame, iki giti rwose ni ahantu heza cyane h'intangarugero na Sebushumba. RNCDM ya Kayumba Nyamwasa nyuma y'imyaka irenga 28 rwose Sebushumba turi abantu beza cyane, ntitwamwishe bityo muri giti nta n'icyahabaye kibi, kandi ntibakoze jenoside nk'uko Kayumba yanabyisubiriyemo. Mu yandi magambo iyo tuvuze ko Kayumba Nyamwasa na Paul Kagame bose ari bamwe, ari abonse rimwe, mu by'ukuri ari impanga, abantu bagira ngo turakabya. Nagira ngo rero noneho nk'uko wabinsabye mu kanya turebe impamvu bamwe mu bahanganye na FPRDM bakomeje guhunga kwemeza ko ubwicanyi iyo FPRDM yakoreye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu ari jenoside. Hari ingero nyinshi dufite, ariko tugiye gutanga nk'uko watangiye bivuga mu kanya ruya rwa P5, mu by'ukuri P4 nayo mu by'ukuri ijegajega mu nzego zose. Twumve bukeye ukuntu avuga rwose, ukuntu avuga ko ngo kuvuga ngo inyito ya jenoside ngo bigenewe gusa ngo inzego zimwe na zimwe ngo zigomba gutegerezwa, kandi ntacyo umuntu akoze. Mu yandi magambo umuntu akibaza niba atari ugutegereza ko Kayumba baha uruhushya. Reka twumve Jonathan. Kuri twe rero uko yavuze, turavuga tuti ubwicanyi bwakorewe abahutu ni ihame bwabayeho, ariko ibibazo bya jenoside ni ibibazo bireba amategeko mpuzamahanga. Hari abantu bateganijwe bahawe ubwo bubasha bwo kuba batanga inyito ku bwicanyi, cyane cyane ku bintu bireba jenoside. Ubwo bubasha turabwemera, twemera ko Loni ariyo ishobora gutanga iyo qualification cyangwa se inkiko Loni yahaye umugisha. Niyo mpamvu twavuze tuti turabizi ibyabaye, ntabwo dukeneye ko hari ubitwigisha, les faits sont là, ariko kubyita izina birenze ububasha bwacu. Kubyita izina reka tubirekere abantu bahawe ubwo bubasha, nka kuriya mbese muri Kiliziya Gatolika uvuga uti igitangaza nakibonye, ariko ntegereje ko ababishinzwe bazabanza kubyemeza. Nkaba mbona rero kwirirwa umuntu avuga ngo arajya kubivuga mu nzu cyangwa kuri za murandasi wenyine ntacyo byongera kuri icyo kibazo. Ahubwo twari dukwiye kwegerana tukotsa igitutu abo ngabo bashinzwe gutanga inyito, tugasaba ko ibintu byasabwe muri mapping report, ziriya nkiko mpuzamahanga zasabwe, zajyaho zigatanga inyito. Naho ibyo kugira ngo dushake gusimbura iyo miryango ngo ni twebwe dutanga inyito, tuzabivuga ariko ntacyo bizahindura. Nitwotse igitutu twishyize hamwe, iyo qualification itangwe. Naho ibyo kuvuga ngo turishimisha twebwe turatanga iyo qualification bibe birangiye, ntacyo bizahindura. Ariko se Joseph, ntubona ko kiriya kibazo cy'iyo nyito y'ubwicanyi bw'abahutu ari ikibazo cy'ingorabahizi? Iyo ubona nk'ukuntu ruriya rubanza mpuzamahanga, ruriya rukiko mpuzamahanga rwa TPR rwagize rutya rugakora nketi ku bwicanyi bw'abahutu, bageraho bakazizimiza, wavuze iyo raporo Gerson, vuga raporo Gareton, ibyo ni ibintu byose byagiye bisa naho bigiye gushyira ikibazo hejuru, bikongera bikahasa naho babihwika. Ese utera Jonathan rero na nshuti muduteze amatwi murumva aho bukeye agerageza guhunga ikibazo, ati kwirirwa umuntu avuga iyo nyito kuri murandasi. None se Professor Regency ntiyabivuze kuri murandasi kuri Twitter?
none se niyo uyoboyeho izo nzego ziri ijambo ngo zigomba kubigena porofeseri regensi niwe uziyobewe umuntu w'ikimene w'umujuriste w'ikimene. Jonathan ijambo ryawe. no bwana Joseph nibaza ko bukeye ibyo avuga mu by'ukuri impamvu arayizi n'ibyo aca inyuma cyangwa ku ruhande atinya arabizi. kubera iki? kubera ko bari kumwe na Kayumba kandi muri iriya dekararasiyo twakoze Kayumba ari kuri urwo rutonde, niwe bafatanije muri iyo P4 barimo. Biragoye rero kugira ngo abyemeze, kuko nabyemeza ni ukuvuga ngo baratana na Kayumba. Nagira ngo rwose byumvikane neza ko bakwiye kuba intwari, kuko ikintu cyose kiraharanirwa, kuko na FPR kugira ngo jenoside yakorewe abatutsi yemererwe no muri Loni n'izo nkiko zijyeho, ni uko FPR ubwayo yayemeje irwana inkundura n'iyo miryango ibishinzwe, bashyiraho urukiko rwo kuyemeza. ariko FPR yo yari yababwiye ko hakozwe jenoside ku batutsi. abantu barahaguruka barahagarara bo muri FPR biremezwa. we rero arabihunga ngo bategereje Loni se ko izabigenza ite? Loni ubwayo, wowe ubwawe wakorewe ibyaha, utegereje ko Loni ari izakubwira ibyaha wakorewe? ugomba kuyotsa igitutu ukayibwira uti twakorewe jenoside kandi mwebwe mureba muranabyandika ariko ntacyo mukora. ariko rero mu by'ukuri ikigaragara mu by'ingenzi muri iyo disikuru yabukeye ni imifatanyirize ye n'ishyaka rye na Kayumba Nyamwasa wakoze jenoside muri Giti n'ahandi twagiye dusobanura, akiri umusirikare mu ngabo za FPR Inkotanyi, n'abo yakoresheje muri abo bagenzi be n'abayesikoti ye, ariyo abo ba Dani na Banziza na ba Rwahama n'abandi bari bashinzwe DMI na ba Steven Barinda. Ibyo rero ntabwo bitangaje, bisobanukira buri wese ubikurikira akumva izo mvugo, ariko atari uko ayobewe ko uko ariko kuri tuvuga ibyo Rwanda Truth Commission ivuga cyangwa se iriya dekararasiyo twakoze, arabizi neza ko ariko kuri, kandi ko intambara turwana ariyo kurwana na Loni nyine kugira ngo ishyireho urwo rukiko, noneho rubyemeze nk'uko banabyanditse muri ariya maraporo yose nk'uko nawe ayemera. Nicyo nakongeraho Joseph, urakoze. Iryo jambo rya bukeye nibagiye kuvuga itariki ryo ku itariki ya 5 z'ukwa 4 umwaka wa 2017, umwaka ushize. Ni ukuvuga ko hatarashira n'umwaka rwose arivuze. Urumva ko ari ibyejo bundi nitugera ejo bundi mu kwa 4 niho azaba yujuje umwaka arivuze. Hari no mu gihe cyo kwibuka, kuko ku 4 urumva ko babishyira mu kwibuka. Natwe rero Jonathan uraza gusoza unabivuga, twihanganisha birumvikana abakorewe jenoside bose, abatutsi, abahutu, ndetse tunabararikira mu kwezi gutaha n'ejo bundi tubararikira nyine kuzaza kwifatanya natwe, haba muri conference tuzakora ku itariki ya 7 ya Rwanda Truth Commission, ndetse no kwibukira hamwe abakorewe izo jenoside zombi, jenoside y'abatutsi na jenoside y'abahutu. Bukeye bwaho no kuva ku itariki ya 8 ubwo uraza kubivuga duheruka kandi nako dusoza, ndetse ndiho ndagusaba gutangira gutekereza gusoza. Mbere yabyo rero twongere gatoya twumve bukeye kuri iyo tariki ya 5 z'ukwa 4 2017, aho muri icyo gihe cyo kwibuka yavugaga ati muri P5 rwose, ati ntabwo twumvikana ku bapfuye no ku babishe, no kwibuka nyine ko bibagoye, kuko batumvikana ku bapfuye, batumvikana ku babishe.
bizakorwa niba batabasha kubikora ahubwo bashoboye iki ngo twihute tujye mu ntambara nibyo usanga bavuga nawe badashoboye reka twumve ako ka extrait rero nkubaze n'ikindi kibazo ibyo bintu byo kwibuka si ukuvuga ko batumvikana kuko kwibuka ni ukwibuka abantu bapfuye nkeka ko ari ukuvuga ko niba abantu batibuka amatariki amwe ntibabyemeranyeho ni uko batemeranywa n'abantu bapfuye abo ari bo n'icyabishe ni ibyo koko ni naho impaka nyinshi zihera ntabwo abantu bumvikana ku bantu bapfuye abo ari bo ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagomba kwibukwa abo ari bo ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagize uruhare mu marorerwa yabaye mu Rwanda. Ikintu cya mbere bamwe baragira bati tugomba kwibuka abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo abo ngabo ni benshi mu batutsi na bamwe mu banyamahanga babakikiye. Abandi bakagira bati tugomba kwibuka abantu bose inzirakarengane kuko nta n'umwe wagombaga gupfa bishwe. Abenshi bakaba ari mu bahutu bavuga batesi abantu ingabo za FPR zishe kuva muri 1990 kugeza n'ubu ngubu bamwe bagipfa abo bantu bo kuki batagomba kwibuka. Aho ngaho nkeka ko ariho impaka nyinshi zituruka. Jonathan rero ndagusaba gusoza rwose kino kiganiro tukazagaruka ku ngingo zimwe na zimwe ubutaha ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze bwana Joseph urumva harimo contradiction muri izo disikuru zombi za bukeye urumva wanibaza se bahagaze kuki urumva muri iyo disikuru ya kabiri nta nubwo bumvikana ku bantu bapfuye uburyo bagomba kwibukwa no kubabisha kubera iki kubera ko mu bakoze ayo marorerwa bari hamwe bamwe ni abatutsi abandi ni abahutu ntabwo rero bashobora kumvikana mu kwibuka abo bantu kubera ko bafite imisaraba y'ayo maraso y'abantu bamenye ukibaza rero ngo bubakiye kuki niba batabasha gushyira hamwe ngo bibuke abantu bazize jenoside zombi ngo babyumvikaneho cyane cyane ko bafite Kayumba wari uyoboye DMI abatekerereza uko izo mpfu z'abahutu zakozwe n'uko zateguwe n'uko zashyizwe mu bikorwa naba n'intwari rwose avuga ati nibashaka banjyanira imfungwe ariko ukuri kujya hanze gukize abantu benshi ahubwo bararwana no kuba bamwe bakoresha abandi ngo barebe ko bafata ubutegetsi nabo bakagira iminite ituma batabazwa ibyaha bakoze ibyo ni agahomamunwa tuzaguma tugaragaza ukuri kandi tuzaguma dutabarize abanyarwanda abumva ukuri bose bazaza badushyire hamwe kuko hagati y'ukuri n'ikinyoma ukuri kuratsinda mbona nubwo kwatinda ariko kuratsinda kandi kugatsinda gukijije imitima ya benshi rero wasabye kugira ngo nsoze nagira ngo nsoze nibutsa abantu kandi ndarika batari bamenya ko muri uku kwezi kwa kane kuje mu byumweru bibiri biri imbere ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane dufite konferanse ya kabiri ya Rwanda Truth Commission izabera mu Bubiligi tukaba rero tubararitse kuva saa 4 kugera saa 11 hazaba hari ibiganiro bitandukanye bitangwa n'abanyarwanda batandukanye harimo abayobozi ba Rwanda Truth Commission ni Shakwe Rwanda Freedom Movement harimo abayobozi b'amashyaka atandukanye harimo abayobozi abanyamahanga bazi ibyabaye ku mateka yacu bazasobanura cyane cyane ko tuzaganira ku ruhare rwa Loni mu Rwanda no ku bwicanyi bwa FPR inkotanyi kuva 1990 ku itariki 8 tukaba tuzakora
tuzashyira hamwe kwibuka inzirakarengane z'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bazize jenoside no mu bwoko bw'abahutu bazize jenoside, ndetse tutirengagije n'abandi bazize ibindi byaha by'intambara hirya no hino b'abanyarwanda n'ubu bagipfa, kwibukira hamwe no gufata mu mugongo imiryango yacitse ku icumu, kugira ngo tuzabashe kubona inzira yo gushyira ukuri hanze, abagize uruhare muri izo jenoside zombi, abatarashyikirizwa ubutabera bazashyikirizwa ubutabera, u Rwanda ruzabashe kuyoborwa noneho n'abantu batamennye amaraso, batange umuti n'ihumure ku gihugu. nkaba ndaritse rero abakunzi bacu ndetse n'inshuti zacu, ndetse mbasaba namwe kurarika abandi kugira ngo tuzabe turi kumwe i Buruseli mu Bubiligi ku itariki 7 n'umunani z'ukwezi kwa kane, ni mu byumweru 2. murakoze, amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe. urakoze cyane Jonathan, barakoze inshuti za radiyo ishaka. Ikiganiro tukirangirije hano, ikiganiro twahaye ino nyito umunyamakuru Jody Rever na mwarimu Philip Regency bunze mu rya Rwanda Truth Commission mu kwemeza ko FPR-DMI yakoreye jenoside abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Igitabo uwo munyamakuru aherutse gusora In Praise of Blood, kikaba nyine ari cyo twahereyeho mu ncamake yacyo. Umunsi tuzakibona tuzajya n'imbere mu bindi bintu byinshi avuga. Mu ncamake yayo aho yavuze ati urugero ruteye agahinda ni igiti itarakoze jenoside y'abahutu ariko bakarimbura abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu baho. Ibyo bakomeje guhakana jenoside y'abatutsi, itarakoze nako jenoside y'abatutsi urakoze, noneho ariko hakarimburwa abahutu cyane cyane abize n'abandi bo muri elite. Twumvise rero uwari wakambitse, wari umukuru wa DMI yica mu Rwanda hose aho FPR yabaga igeze, ariko akaba yaranayoboye batayo ya 21, yari yafashe komine ya Rutare na komine ya Giti, ndetse akaba yaniyemereye yuko yari aho ngaho kuri komine Giti aho yashyize quartier general ariwe Colonel Kayumba Nyamwasa, ko ari colonel icyo gihe. Mu yandi magambo yari umuturanyi wa Sebushumba atishe, akaba amwitwaza ngo noneho ngo ntamwishe ngo abaturage bandi bahaguye ku bwinshi ntacyo bavuze. Ariko umusore witwa Clement wacitse ku icumu ryaho akaba yarabibwiye uriya munyamakuru ku kazi, kandi uwo Clement nawe akaba yari umuturanyi wa Kayumba, ariko akaba yarabashije gucika ku icumu rye. Nshuti rero mwari muduteze amatwi, ikiganiro tukirangirije hano, mbisubiremo naho ubutaha. Reka wenda mu gusoza, niba studio dukundiye, mwumve nanoneho Kayumba avuga uko bahaje akanitwaza ko ngo barokoye Sebushumba muri 1994 intambara itangira, kugira ngo avuga ko atari umwicanyi. Indege imaze guhanurwa icyo gihe nari ku Murindi, narahavuye ngenda nyoboye batayo ya 21. Icyo gihe tujya ahantu hitwa i Rutare Igiti, no gufunga inzira iva Byumba ijya Kigali, no gufunga nyine inzira iva Kigali ijya Byumba ahitwa ahantu hitwa ku Cyamutara. Icyo gihe abasirikare ba Exfar bari ahantu hitwa za nyina w'Imana, nyine bari Byumba na za Zoko, abo nibo twarwanaga nabo kugeza igihe cyaho baje kunesherwa, bakava aho ngaho bakanyura za Byumba bajya mu Ruhengeri. Abaturage rero bari barahunze, abari ahantu hitwa ndaza kwibuka hafi ya za Kabuye, baragarutse baza Ibyumba. Murumva ko twari Cyamutara, bisobanuye ko bagomba kunyuraho twari turi, bakaza bajya Ibyumba. Iyo tuza kwa turabicanyi aho bose nta bajya gukira. Naje kumenya ko bamwe baguye muri stade Byumba, ariko urumva twe twavuye Cyamutara turagenda tujya muri komine Gikomero, tujya gutera ikani. Abaturage batunyuraho baragenda bajya Ibyumba.
icyo gihe rero ntabwo wajya kumbaza ngo mbaze ibyo bintu byo mba numva abantu birirwa bavuga hirya no hino. Ariko ikintu cyo nshaka kubabwira, aho hantu nayoboraga ariyo komini Rutare, ariyo komini Giti, ari naho twari turi, kuko ndibwira ko wayoboraga batayo ya Exfar Mudacumura, ubwo nabwo yenda bajya bumva iyi radiyo n'abazabyumva arabizi kuko byo yarabibonaga. Ni naho burugomesitiri witwa Sebushumba wa komine Giti yaje kuba aribo baje guha umudari wo kuvuga ko nta jenoside yabaye muri iyo komine, kandi ngewe abo niho nabaga. Hanyuma tuvuye aho ngaho namuhaye ejo umuntu wese bavuga ngo n'umwicanyi Theogene Rutaromba kugira ngo amuhamane kugeza igihe intambara irangiye, ariko nyuma yaje kumwohereza ngira ngo Zabyumba. Uwo mugabo ariho ndibwira, cyangwa yenda ashobora kuba ngo yarashaje simbizi, ariko ababaye mu Rwanda bagomba kuba bazi burugomesitiri Sebushumba. Iyo tuza kwa turabicanyi ntabwo twakabuze kwica burugomesitiri ukajya kwica abaturage, kandi noneho burugomesitiri wari burugomesitiri akaba akiriho. intambara yo gutangira icyo gihe ari perezida Kagame, ari abayobozi basigaye bose, nta n'umwe yigeze ahabwa amabwiriza yo kwica umuhutu, nta n'umwe. Ibyo nabivuga jewe nanabisubiramo. Umuvandimwe yasomaga igitabo yavuga ikintu yitwa ukuri ni ikintu gikomeye. Uko ni ukuri ndiho mvuga, nta mabwiriza yabayeho na rimwe yo kugenda abantu badivansinga bagenda bica abahutu. Bari kwadivansinga barwana na XFR. yadushumurije amashitani y'amoko yose, ayironda koko inzika inzangano, ay'ubusambo ay'ubusahuzi, amacumu y'amacinya hamwe na korera, ndetse n'ayirari iby'ubutegetsi. kuva mu Kwakira 90, gahugu kanjye gahugu keza, gucura imiboro gucura umwijima, Rwanda uhinduka sibaniro ry'ibisazi. Muri Burende haguye benshi no ku mirenge hirya no hino, n'akahe gasozi n'iyihe mpinga hatumvikaniye urwamo rw'imbunda. Zuba ry'amahoro zarasa ryahari, ntambara ntambara ntambara, nta muryango uticiye, uragapfa uragapfusha, urakavugwa ishyanga uragatsindwa.
huye kigali nziza nahunze kigali y'umuriro ngenda ibokoboko nanarora inyuma nta buruhukiro nigeze mbona